Umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano Gen. James Kabarebe yavuze ko kuba u Rwanda rwarabashije kwikura muri Jenoside no guhangana n'ingaruka zayo ubu rukaba rumaze gutera imbere wavuga ko rwasubiye inyuma yaba yibeshye. Yabigarutseho rero mu Karere ka Rubavu ahatangijwe icyiciro cya gatatu cy'amarushanwa kuri Ndi Umunyarwanda mu mashuri makuru na kaminuza bigera kuri 15. Inkuru irambuye turabigezwaho na mugenzi wacu Didas Nibizi. Urebye ni genocide ya mbere nibwo yabaye. Mu kiganiro cy'amazi isaha irenga kibanze ku mateka n'ubudaheranwa bw'abanyarwanda, umujyanama wa perezida mu by'umutekano General James Kabarebe yashimangiye ko kuva na kera kose abanyarwanda bari bunze ubumwe, ariko bwaje guhungabanywa na politike mbi y'amacakubiri yazanywe n'abakoloni, yagejeje no kuri genocide yakorewe abatutsi yahitanye ubuzima bw'abatutsi barenga miliyoni. Yavuze ko kuba nyuma ya genocide leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yarahisemo politike ya Ndi Umunyarwanda byari amahitamo akwiriye, kuba Ndi Umunyarwanda yarashinze imizi abanyarwanda bakarenga amacakubiri bakerekeza amaso ku iterambere ry'igihugu kandi rikagerwaho bikozwe n'abanyarwanda ubwabo, na mahirwe urubyiruko rudakwiriye gukerensa. Kuba u Rwanda rwarikwe ku 94 tukaba tugezaho tugeze, uwavuga ko yabisubiza inyuma yaba yibeshye. Igihugu rero aho kigeze, ikintu kimwe mugo isomo rimwe mugomba gukura muri importance y'ubunyarwanda nuko abantu babohoye iki gihugu cyacu babyubakiye ku bunyarwanda. Nka muhuru urubyiruko rero His Excellency yasabye Unity Club ko ari mwebwe bakwibandaho mu kubaka ubunyarwanda, kubera ko nimwe mufite igihugu mu maboko yanyu imyaka myinshi iri imbere. Genocide ideology n'ingengabitekerezo ni mwebwe mwayica, nimwe mwayirwanya kuri social media n'ahandi hose mu mahuriro muhuriramo, kugira ngo mugire igihugu gitekanye kandi gitere imbere. Bamwe mu banyeshuri biga muri kaminuza ya UTB bitabiriye ibi biganiro nabo bavuga ko bazi neza ingaruka genocide yagize ku Rwanda, haba mu gutwara ubuzima bw'abarutuye ndetse n'ihungabana ry'ubukungu. Bakizeza ko bazakora ibishoboka byose mu kwirinda icyasubiza inyuma ubu bumwe bw'abanyarwanda. Na mutwa na muhutu na mututsi twese turi abanyarwanda, turizeza igihugu cyoko tugiye gushyiramo imbaraga tukubaka igihugu cyacu aho kigeze ntago kizasubira inyuma, n'icyo tubizeza. Yebwe iki tumaze kwiga n'icyo twari dusanzwe tuzi batwongereyeho, icyambere n'ubumuntu na Ndi Umunyarwanda, kandi ntago twasubira inyuma kuko nta byiza by'intambara kwica abantu bagiye babagiye ntabagaruka, kandi batwije ko ntitukabimbata y'ibyajangiye genocide n'ingengabitekerezo tukwiye kwireka. Muri aya marushanwa yatangijwe agiye gukorwa ku nsanganyamatsiko igira iti Ndi Umunyarwanda igitekerezo ngenga cyo kubaho kwacu, yateguwe n'umuryango Unity Club Intwara Rumuri ugamije gutanga umusanzu mu kubaka ubumwe bw'abanyarwanda. Abazahiga abandi ni abakoze ibihangano byiza bitanga ubutumwa bunoze bushyigikiye kandi bugateza imbere gahunda ya Ndi Umunyarwanda. Didas Nibizi mu Karere ka Rubavu. Rwanda aho abantu bakomeje kwinubira ibura ry'ibinyabiziga bitwara abagenzi hirya no hino mu gihugu, leta irizeza ko mu mezi ane ari imbere izaba yatangiye kuvugutira umuti icyo kibazo. Eric Bagirubusa nibyo atubwira. Amezi ane n'igice arihiritse igihe ntarengwa cy'amezi atatu leta y'u Rwanda yari yarihaye cyo kuba yakuye mu nzira ikibazo cyo gutwara abantu n'ibintu kikiri agateranzamba. Kugeza n'amagingo ya biroroshye kugana ahahurira abatega ibinyabiziga bajya muri gahunda zitandukanye, ugasanga batonze imirongo miremire, bavuga ko birushaho kubadindiza mu iterambere. Twageze hano saa 12 kugeza n'izi saha kuba tutabona imodoka, urumva ni ikibazo. Ikibazo tugira ni iyi mirongo, turava ku kazi dushaka kugira ngo turamire ingo zacu, ni iyi mirongo imeze gutya tukagera mu ngo saa 4 saa 5, urumva ko ibi bintu rero bitubangamiye. Iyi mirongo ikunze kugaragara cyane mu mujyi wa Kigali no hanze yawo mu masaha ya mu gitondo na nimugoroba, abantu batandukanye bajya cyangwa bava mu kazi. Mu ntangiriro z'uyu mwaka hari mu kwezi kwa mbere, Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yakiraga indahiro za Perezida wa Sena Bwana Francisco Saveri Karinda yari yatanze umurongo w'umuti kuri iki kibazo. Kugira ngo abantu bashobore gukora imirimo yawe mu buryo bwa buri munsi baragenda. Numvise ko hari ikibazo cya transport, abaturage ko bagenda amabisi cyangwa iki ku buryo buboroheye, barambwira ko birimo ikibazo.
Ibyo nibyo numva hanze mu baturage babishinzwe nta urakingezaho. Wenda murabizi cyangwa ntimubizi muva hamujya gukurikirana kugira ngo mumenye ikibazo uko giteye. Mu kiganiro twagiranye na Bwana Ernest Nsabimana, minisitiri w'ibikorwa remezo, yatubwiye ko leta yatanze gahunda mu nganda zo hanze yo gukora za bisi nini zizajya zitwara abagenzi. Bwana Nsabimana avuga ko zose hamwe zizaba zisagaho gato 300 ariko hazabanza kuboneka izisaga 100. Hari ingamba nyinshi cyane cyane ingamba zihutirwa zirimo zafashwe ndetse zigeze kure mu byo twakwita gukemura ikibazo mu buryo bwihuse, akaba no gukemura ikibazo mu buryo bwagutse. So mu buryo bwihuse rero hari basi zigiye kugurwa ndetse step ya mbere isa nkaho yarangiye. Mu byukuri muri rusange hose hazagurwa basi 350 ariko ku ikubitiro hakazabanza kuza basi 150. Izo basi rero yaba ari uruganda ruzikora yaba uburyo bwo kwishyura nabyo bigeze kure ku buryo twizera yuko mu mezi make ya urumva hazamo gukora basi. Ntago ari ikintu ugenda ngo uhite uterura, ari ushaka bisi 100 nawe utanga komande zikaba zakorwa. Leta iravuga ko byibura bizafata amezi ari imbere izo bisi zikabona kugera ku butaka bw'u Rwanda. Raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta iheruka igaragaza ko mu modoka zakoraga hagabanutsemo imyanya 300 abagenzi bagombye kuba bicaramo. Minisitiri w'ibikorwa remezo yadusobanuriye ko kuva mu mwaka w'2018 bisi zitwara abagenzi zatangiye kugabanuka kubw'ubushobozi bw'abatwara abantu n'ibintu. Ikibazo cyaje gukomera ku mwaduko w'icyorezo cya COVID-19 aho bakoraga muri urwo rwego ubushobozi bwakendereye. Kugeza ubu cyane mu mujyi wa Kigali buri muhanda ufite sosiyete itwara abagenzi igomba gukoreramo kandi ibirenga ikabihanirwa. Hari sosiyete ya Royal Express ikora Kicukiro n'ahandi, KBS Express ikora Remera Kabuga n'ahandi, na RFTC ikorera za Kimironko Gatsata n'ahandi, zose zihurira muri Nyabugogo ari naho zihagurukira. Ibi byo guha abashoramari imihanda byatangiye muri za 2013 kuri Bwana Frank Habineza, depite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, icyarimwe n'umukuru w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda ritavuga rumwe n'ubutegetsi buriho, asanga icyo yise imikorere yo kwiharira isoko mu gutwara abantu n'ibintu biri mu byazambije uru rwego. Imihanda yo mu mujyi wa Kigali yahawe amasosiyete amwe namwe, uvuga ngo niba ari kuva Nyabugogo za Kimironko harabemerewe kuhakorera gusa. Niba ari kuva Nyabugogo ujya ku Muhima cyangwa kuva ku Muhima ujya Nyamirambo cyangwa kuva mu Nyamirambo ujya Kabeza gutyo, ni ukuvuga ngo ubwo iyo bahaye imodoka imwe igomba kuhatwara iyo sosiyete, imodoka zayo zishize nta zindi zihari, abantu bagomba kuguma ku murongo. So mu bintu twasabaga ni uko ibintu bya monopole muri transport babikuraho bakareka n'abandi bafite amamodoka cyangwa izindi sosiyete zikaba zajya muri uwo mihanda, bakareba n'ukuntu bakongeza amamodoka. Abayikora ku giti cyabo bakemererwa kuzana amamodoka nabo bakajya muri iyo mihanda nabo bagakora. Aho kugira ngo ufate sosiyete imwe runaka rukumbi uyu muhanda kandi afite imodoka zishobora kuba zahaza uwo muhanda. Radio Ijwi rya Amerika ntiryabashije kubona abakora mu mirimo yo gutwara abagenzi ngo batubwire imbogamizi bahuye nazo zatumye batabasha guhaza abagenzi. Gusa iyo utambutse hirya no hino nka Nyanza muri Kicukiro ndetse no ku Murindi wa Kanombe uhabona za bisi zamwe mu masosiyete atwara abagenzi mu mujyi wa Kigali bigaragara ko zitagikora. Abakenera gutega ibinyabiziga nabo ntibabura gukomeza bagaragaza ko hagombye kugira igikorwa. Ikintu mbona leta yakora uretse kuba wenda yagira ubundi buryo iganiramo n'abashoramari bakabasha kuvugurura ikintu kijyanye na transport, kuko kugeza ubu biragaragara ko muri transport abantu batakaza umwanya munini cyane mu gihe cyo gutega imodoka. Bifuza ko bashyira amatagisi menshi mu muhanda bigahinduka umuntu ntajye yirirwa arara muri gare. Ubutegetsi busobanura ko muri bisi buteganya kuzana mu mugambi wo gukemura ikibazo hazabanza kwinjira izikoresha amazutu ariko nyuma hakazinjira izikoresha amashanyarazi mu mugambi urambye wo kubungabunga ibidukikije. Ehabagira ubusajwi rya Amerika i Kigali.